mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka nibwo leta y'u Rwanda yashyizeho uburyo butandukanye bwo gushaka amafaranga yajya yunganira gahunda zisanzwe zo kubungabunga ubuzima bw'abanyarwanda itegeko ryashyizweho ryagenaga ko ibigo by'itumanaho byajya bitanga agera kuri 25% by'ubucuruzi azatangwa mu gihe cy'imyaka ibiri akaba yanakongerwa akagera kuri 3% mu myaka itatu iri imbere sosiyete y'itumanaho MTN Rwanda ikaba ari yafashe iya mbere yiyemeza gutera inkunga ishami ry'ubwisungane mu kwivuza rizwi nka mituelle de santé ayi sosiyete ivuga ko mu mpera z'ukwezi kwa 12 izageza agera kuri miliyari imwe miliyoni 363,463 442,690 by'amafaranga y'u Rwanda ku kigo cy'igihugu cy'ubwishingizi RSSB Mitwanga B umuyobozi mukuru wa MTN Rwanda aragaruka kuri ubu bufatanye biyemeje kugirana n'ikigo cy'ubwishingizi Firstly, in 2019, because this initiative kicked off in July, Icyambere, muri 2019, tuzatanga agera kuri miliyari imwe na miliyoni 300,000. Kuko iyi gahunda yatangiye mu kwezi kwa karindwi, ariko uko kompanyi igenda ikura, tuzakomeza ubu bufatanye twishimiye gutera inkunga ku buryo hari naho bizagera tugatanga miliyari 3. Kandi uko isoko rikura twifuza ko inkunga yacu twajya tuyitanga buri mwaka tunifuza ko ubu bufatanye butazarangira Dr. Solange Hakiba umuyobozi mukuru wungirije ushinzwe ibigenerwa abanyamuryango mu kigo cy'ubwishingizi RSSB avuga ko aya mafaranga ari inkunga izafasha kunoza zimwe muri serivisi zitagendaga neza zirimo no kwishyura amavuriro amafaranga aza koreshwa mu kwishyura amavuriro no kureba ukuntu tubasha kongera service zitangwa na mutuelle de santé uretse ubufatanye hagati ya MTN Rwanda n'ikigo cy'igihugu cy'ubwishingizi RSSB mu gufasha kuzamura ishami ry'ubuzima MTN Rwanda binyuze muri gahunda zitandukanye zo kuzamura imibereho myiza y'abaturage imaze gutanga agera kuri miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda yafashije abanyarwanda batandukanye mu kwiteza imbere D'Antoni Gasigwa Televiziyo y'u Rwanda i Kigali